Hello, everybody. How have you been? I think everyone is doing all right, and I will come again on NTM TV. So, today we're gonna learn something special, and many people maybe know or other do not know, but today let's learn it. So, do you know the names of fingers in both English and Kinyarwanda? Abantu benshi mushobora kuba mutazi amazina y'izi ntoki either mu cyongereza cyangwa se mu kinyarwanda. No mu kinyarwanda abantu benshi ntabwo simpamya ko benshi mubizi. Mu kinyarwanda this finger, this one, the first finger, this cyangwa se urutoki rwa mbere mu kinyarwanda ubundi tugwita meme. Meme, this ni urutoki rwa mbere mu kinyarwanda tugwita meme. In English, this finger is called little finger. Yeah, this is little finger. Uru rukurikiyeho, the second finger in Kinyarwanda, uru rutoki rukurikiyeho turwita mukuru wa meme. Uru rwa kabiri, mukuru wa meme. Yeah, in English we call it ring finger. Ring finger, ring finger or wedding finger. Yeah, ring finger. Uru rukurikiyeho rwa gatatu turwita mu Kinyarwanda rwo bita musumba zose. Musumba zose. Musumba zose. Then in English this is called middle finger. Middle finger. Middle finger. Uru nguru rwa kane rukurikira middle finger cyangwa se rukurikira musumba zose mu Kinyarwanda tugwita mukubita rukoko. Mukubita rukoko, mukubita rukoko. I don't know the pronunciation. Sinzi mu Kinyarwanda niba tuvuga mukubita rukoko, mukubita rukoko. Muze muri comment mumbwire ku masako. Yeah, mukubita rukoko rero, this finger in English it is called index finger. Index finger, index finger. Maze uru rwa nyuma nyangufi nyirazo cyangwa se nyangufi muri zo, uru nguru tukirwa nyuma ubundi mu Kinyarwanda tugwita nyangufi nyirazo, nyangufi muri zo. Yeah, whatever you call it in your language, but in English we call it thumb. Thumb, not a thumb or not a thumb. The sound is thumb. Yeah, there is a silent or a B ending, thumb. Little finger, ring finger, middle finger, index finger, then the last one is called thumb. Yeah, those are the names of fingers in English and Kinyarwanda. Niba utarubizi kora like and comments maze utubwire n'ikintu twaza kwigishaho. Imana ibarinde.